hari hari abakunzi ba msitajoyi na ativi nk'uko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu uwo ugiye kuyabagezaho ni msitajoyi ndabona nk’uko bisanzwe n'ubundi nagihinduka woweho irebere vido zacu utekanye wiyicariye utuje asigaye ubundi isi uyimenye wibereye iwaho amakuru tugiye kubagezaho ni ayo muri kongo k'ubwo mutekano waho ari mukeya icyo usabwa ni ugukora sabusikurayibu cyangwa se saboni sheya komenti ahasigaye ubundi muti no gukanda ku kazogera ubundi tugakurikirana gatanu kuri gatanu amakuru tugiye kubagezaho nayo muri mu gace ka kaguma kubw'umutekano waho ari mukeya kimwe nk'uko abajepe bararira perezida kisekedi bakajije umutekano aho ngaho ubwo ibintu byari bimeze akaduruvayo nduzi yuko mu makuru twabagejejeho mu gace k'imashyisi abaturage baho baje kwifatira umwanzuro nyine nk'uko bisanzwe bikaba ngombwa ko ari inyeshyamba zimwe nta zimwe zabateraga bikaba ngombwa ko zigwanaho ndetse bikaba bikaba ngombwa ko banazaka n'izo nwaro wakwibaza ati se izo nwaro abaturage biyemeje gufata umwanzuro kugira ngo bajye baka abo izo nyeshyamba zitwaje intwaro bazashobora kuzikoresha ni ibintu bibabaje cyane kumva ko umuntu w'umuturage yifatira umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye ngiye kwirindira umutekano kurusha abafite intwaro ndetse n'ababifite uburenganzira bakagombye kubikora ahubwo bikaba ngombwa ko batuza nk'uko bisanzwe rero muri aka gace ka k'imashisi abaturage baho nk'uko bari kugenda batangaza ibinyamakuru bimwe na bimwe bakavuga ibibazo byabo bimwe na bimwe bitandukanye ariko perezida ki sekedi icyabikora ahubwo bikaba ngombwa ko yiyemeje gukoresha akaduruvaho gakomeye cyane kugira ngo amatora ye azajye kuba nta mahoro ahari kugira ngo akomeze kuyobora iyi manda ndetse bibe na ngombwa ko yiyongera Nk’ubwo rero tubagezeho amakuru gatanu kuri gatanu kandi yizewe icyo musabwa ni ugukora bya bindi ahasigaye ubundi tukagendana amakuru yeah, yacu yeah, nk'uko bisanzwe rerobakimara uh, eh, kua yeah, ingabo za emuventi ta zikimara gushyika uh, mu gace k'imasisi eh, muri, muri bunagana eh, baje gutangaza ko uh, uh, bagiye gufataku uh, gace bakarinda abaturage babo ndetse bikaba ngombwa ko nta muturage waho uzongera kwicwa cyane cyane abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abanyamurenge kimwe nk'uko emuventi ituruwa nayo ikomeje gukaza umurego amakuru re tugiye kubageza n'uko igisirikare e cya faridese gisanzwe gikoreshanya n'iyindi mitwe yitwaje intwaro uhereye nka za ndetse n'abamayimayi ndetse na, na fdrr e, bikaba ngombwa ko nono igisirikare e cyose kibumbira hamwe kandi ko ari ibintu bimaze kurenga urugero abashakashatsi benshi cyane badiplomasi bagaragaza ko byanze bikunze ngo kugira ngo umutekano wawo uzaboneke nuko igisirikare cya faridese cyo muri kongo kigomba kwishyira hamwe kikishakamo imbaraga kugira ngo kijye kuzishakira ahandi kikirinda eh, gukorana n'imitwe yitwaje intwaro kitemewe ndetse kitigeze kinatozwa n'ibya gisirikare ndetse kikirinda n'ibintu byo gusohora ndibaza ko tekeza kuba umuntu wakamwizeye kugira ngo akurindire umutekano ahubwo kugira ngo akurindire umutekano mu buzima bwawe ahubwo agashaka no kugusohora bikaba ngombwa ko noneho haba akaduruva gakomeye cyane ubwo abaturage benshi cyane bakomeje kwiyambaza ndetse bikaba na ngombwa ko abenshi babakubita ibyotsi mu maso ndetse bigatuma bibapfuka mu maso ndetse bakanangirika no mu biha bitewe n'uko babonye nyine bitewe n'uko n'ibyo bicu by'ibyo byuka biba bikaze cyane ngo bifite voruti ikomeye cyane n'abasirikare bikaba ngombwa ko bagiye mu muhanda bakaba bakoze imyigaragambyo ikomeye cyane twe twavuze koko tuzabageza amakuru gatanu kuri gatanu rero nk'uko kisekedi yari yaravuze ko u rwanda rufasha mvetitrua mvetitra nayo ikaba ngombwa ko ari igihe eh haje gutangazwa ko noneho ari irindi ishyaka kisekedi ngo agiye gufasha asigaye rikabasha gutera u rwanda kimwe nk'uko iryo shyaka rikaba ngo riyobowe na na ejeni gasana ejeni gasana akimara kubonana na perezida kisekedi baje kuganira ngo ku by'umutekano mukeya iboneka muri congo kandi bikaba bigigwamo n'uruhare n'u rwanda noneho biza kukubitana n'uko ejeni gasana yari yavuze ko n'ubundi nawe ari mu bashaka kurwanya leta y'ubutegetsi bw'u rwanda kimwe nk'uko yarahagarariye aroni mu rwanda bibiri na cumi na gatandatu mwebwe icyo musabwa ni ukunza kujya kureba videwo za mbere twakoze ahasigaye tukagendana kuri gatanu ku buryo buri kiganiro cyose dukoze muzajya mukibona nk'uko rero bisanzwe tukimara kubagezaho ayo makuru byabaye ngombwa ko ejen ejeni e gasana yaje guhuza n'ibiganiro nabo bafatanyije bashaka kaduruva yo mu rwanda ko ngo yaje gutangaza ko yabonye umuterankunga kandi akaba afite ibikoresho bihagije nduzi yuko ngo bari bamaze kugira ibikoresho bikeya bikaba mm, ngombwa ko noneho bagiye gukora bikoreshe batikoresheje kugira ngo babashe guhagarika babashe gu, kuza ngo gutera urwanda ariko mu bashakashatsi bavuga ko e, ushaka kugerageza gutera urwanda rwanda kenshi ko bitamugwaamahoro ndetse bamwe banagaragaza uburyo bamwe bagiye bafatwa nka basankara e, n'abandi bose biba ngombwa ko batangaje ko bitakunda kugira ngo basankara na barusesa bagina bose ubu bakaba babazwa ibyaha byabo ndetse bikaba bibakurikiranweho kuba bari batangiye kujya bitwaza intwaro uh, ziteye ubwao ngo bangize abaturage b'igihugu cy'u rwanda bashaka ngo barutere mu buryo bunyuranyije n'amategeko ariko bikaba ko uh, uwo muabashakashatsi nk'uko basanzwe bavumbura isesengura ry'ukuntu ikire kimeze cyangwa se isi mu bijyanye n'amategeko cyangwa se no mu bijyanye mu bya dipolomasi bakaba batangaje ko ibyo bintu bitakunda nubwo ejeni gasana ibyo yigira byose ko bitakunda nkuko rero dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu ni ugukora ibyo tuba twababwiye asigaye ubundi biganiro bikabagereraho igihe kimwe nk'uko chisekedi yaje ya gutangaza uburyo ko akima kugira mu rubyiruko rwa gisirikare cya kongo yahise atangaza ko bagomba e, guharanira uburenganzira muntu ndetse bagashaka uburyo banakorana n'abanyarwanda ariko bibanje kunyuzwa muri leta ya kongo kugira ngo babashe kugwanya ubutegetsi bw'u rwanda ko abaturage b'abanyarwanda bakondibakongomani ahubwo ari makuru bubirek hano tuyasorezehao